ngari nkubita ariko shano nari gukubita nabi ubwo rero kabona nagakubita kakagiramo ahubwo waramenyereye kwiri mubesha ntabwo ariko umubita ubwo bugurubita kamenyereye ntabwo kwiri mubesha bigafata umenyereye kwirirwa burya kagahora kanyiba uzantu byavuye biriya bintu wagicucu usimvune ngiye mba nabigisa ubundi ibintu uri kuvuga urabizi usigaye ungera icucu urabizi usigaye ungera icucu jemba wiga buri gihe uzajya biri kumbesha kwanza nkubita wera ubona papa agaragara gakunda kajye cyakoze uyu wese mama ntabwo uyu munsi nibidakemuka sha ari kabi wagasenze uyu munsi nkubita mumeno gatereka icyo cupa hasi noneho we tereke hasi oya gari tereke hasi warimereje se dore no tereke hasi ngaronongera rero Halo? Oya ntabyiriwe ntabyo kwirirwa. Ibintu ni bibiri. Oya imbanzo nyumve papa ibintu ni bibiri. Urareka ibintu uri muze hano cyangwa se usanga intumbi imwanga. Intumbira ba wowe. Intumbira ba wowe. Oya sawa simbuka. Tawabanguka. Ngwino ngwino duhure hahandi. Mbese wahageze. Bari ukuntu bimeze. Ukuntu bimeze ase kuna baje nama nyinagara amahoro nyine baramamagaye ngo byakomeye nagutinzemo rero mba ntabare akwa mugabo utebye Umubwira mugabo navyo kuntabara ko nagize mama yakwikangana na ndoro rwose cyane witabara none se wowe uramutse ugize ibyago nawe atigena abantu uko utabara koko ntabwo bakenera ese ngwara ko nagize gukumva untabare ngo witinda kumwabi banemwe byagenze bite yo baramuze no kungiye bibasobanura papa ubona mwibye amafaranga ahora mbese amwe amafaranga mujye hanze vuba basohoye akako ubwanwa kameze gutya kivuka rwa je kandi washize kama hali vuba kama unga ayo abona babahirimbirira tukama son rambonera ngo nta n'isoni mwebwe biri gita bishihura najya n'inshinzi bajya n'impunguzi mwe mwabuze iki mwabuze ikira dore ko karakande bano tubona tubitumeze nk'utwe mu gikata rwose papa icyo kikaba gitangiye kunuka ngo tukamwashikirwa menye nawe ntukarukira umwana mukabye nababyeyi ari babiri uko bareba ukunguko mbatize umusaruro wanjye umva ubwire nyihangane rero nta hantu badukuye rwose mugereje n'imbwa yo mugende yihangane rwose kanyuzeho rwose nanjye kaci ahantu tuvuye ko kuba twirukanze hejuru y'aba bana babona wa mugani watinze ugafata icupa wowe papa yarari kurinda uri kose musaza wowe urumva wowe we abana bose n'abana n'abanjye nura mungu ibyanwa bushoko ngo ngura nk'utwatsi tw'uruza twumva nuwanjye ikibazo nuko arengwa kubasha nazwa n'ikise kureba ndende nibyo mba nkubwiye okay sinca kujya muri rwinshi nyine usubira mu kazi so mamagaye ikibazo ni iki je nibyukiye mu gitondo niteguye ngiye kugenda
nkikimara gufata ibintu byanjye byose mbishyize ku murongo ngiye kugenda nsanga nyibiye amafaranga yanjye si uri gutubwira ngo tujye twizigama yego nyine ngo nizigame ngo ngane za sako yesu ngo bajye batuguriza n'ibiki none reba amafaranga yanjye yose yayafashe arayajyana ubu se ngenda abaho gute amafaranga kwibye nangaye ku buryo bituma ushaka kugana mushiki wawe samani yose yayafashe arayajyana uzigiye mbagenda zigenda arayabariye ibihumbi igiceri igiceri cyase ngari cyo kiturengeje imisozi magana ngahe tuza twirukanga hejuru y'izindi sire bya z'abana babyaye akomugore kamanze mubaze bari abana barababyaye cyangwa batoroga muri mundiza cyaraho wakupa mwabona biza wakubona mu makote bagiye waningirije mu tujinsi bavuga ngo arabyaye ibyaro byari cyahubwo ko wagendesheje iki gihugu cy'utwana tumeze nk'udushokoro two mu rutoki iki kibe cyarwanya amafaranga aramushikira ngana kuri igiciro cya 50 umva ngo byo mugabo kigomba kumenya cyo ni kimwe ntago yabyaye ahubwo heneye maternity nureba ukuntu nkwaje isoni imbere y'umugabo mugenzi wanjye uramara icyumweru cyose umanitse amaguru It was at this moment that he knew. uzamara icyumweru cyose wuhira umurimo w'umuceri